ababigezemo uruhare bose twabashimira cyane urazi imwoko ubwo rero hakaba iyo tuza ku isoko atwarana buraraga hariya hari agasoko nko mu itumba nkanjye w'umukecuru ntabwo nazagamo mwogo yaguye nimba kandi inzara nk'uko ikujujubije wiyahura ubwo nyine warazaga uraza twafata kuko nyine noneho ugashoka akabona kose bikajyamo akabijyamo bikugerwa ahangaha ubwo rero noneho wagira imana itagukuruye ngo ikujyane uko uri muhaho uri muri uru ngo utigita ibintu uzanye ibizi wagiyemo nyine bikugira naho uri bwongere kugaruka ibyo uhashye ukabyambuka note ko nyine ntabwo washyiraga ku mutwe noneho rero ukongera nyine noneho noneho ubwo nta gufata ibigutiya nta kikubera ko bagufite ka gafuka yenda kutujumba cyangwa birekura muri mwogo noneho ubwo nyine umuntu waza kuko nyine byagera aha ariko mwese muzi koga ariko wa mubyeyi umwiza w'urupfu wamubonye umuntu uvuga ngo urupfu nzahangana narwo ubwo nyine ku ishuro yabaga araye inzara n'intwari irantwara n'inyicamo ndataha nzabikuraho kandi kereka utazi akamaro kacyo nta muntu uzi ubwenge mukuru waza gukuraho ibintu.